cyane wowe ukurikiye Master Chef John TV, kandi ngushimira ko wahageze muri aka kanya. Uyu munsi tugiye gukora keke ya orange. Iyi keke ya orange ni keke nziza cyane, ni keke iba ari umuhondo, ni keke iba ihumura neza, ni keke iba iryoshye, kandi ni keke iba yoroshye. Nuyibona nawe rwose uraza kuyikunda. Kandi gushimira ko wageze kuri iyi TV yacu, ukore icyo bita subscribe kugira ngo n'ubutaha ikintu cyose kizajya cyita kikugeraho. Tugiye gutangira rero. Muri aka kanya dufite ibi bikoresho tugiye gukoramo ya keke yacu. Ngibi, murayibona, muri kubonamo ifarini. Tugiye gutangira. Iyi farini ni garama 300, garama 300, ubyumve neza, garama 300. Izi garama 300 tugiye kuzivangiramo iyi capamandazi ingana na garama 6, garama 6. Ubundi kubipima, uba ufite wa munzani upima amagarama, biba byoroshye cyane. Ubutaha nzagaruka mbereka uburyo wajya ukoresha ibintu by'ibiyiko, ariko ubu ngubu turi gukoresha amagarama. Iyi ni capamandazi. Tugiye gushyiramo umunyu. Umunyu rero ni garama 3. Uyu ni umunyu ungana na garama 3. Tugiye kubivangira hamwe kugira ngo byegerane, kugira ngo ya keke yacu ize kuza imeze neza kandi ihumura rwose. Ni keke nziza cyane rwose, spécial. Muri buyirebe, muri buze kuza cyangwa se uri buze kuza kuyikunda. Tugiye gukurikizaho iyi butter. Iyi butter yacu ni garama nazo 300. Tugiye kuyishyiramo hano kuko tugiye kuyikubita tuyegeranye n'ibindi byose, maze murebe, ubyige. Ushobora kuzajya uyiteka aho uri, aho ariho hose, kuko ni keke nziza cyane. Tugiye kuyivanga rero. Butter yacu imaze kuvangika neza, tugiye kongeramo isukari. Iyi sukari nayo ni amagarama 300. Murabona ko imaze kuvangika neza. Iyi ni ya sukari na ya butter yacu. Tugiye kongeramo aya magi. Amagi ni amagarama 200 cyangwa se amagi 5 nk'uko nayakweretse. Tugiye kuyavangira nayo. Bimaze kumera neza cyane, urabona ukuntu bimeze neza cyane, ni umuhondo. Tugiye kongeramo ya mata yacu angana na garama 5, ni amata y'ifu. Imeze neza cyane, murabona ko ni cream nziza cyane. Tugiye kongeramo noneho iyi zeste, ni twa duhu twa orange. Ushobora gukoresha râpe kugira ngo dukuremo. Ni zeste nziza cyane. Utu twavuye muri orange imwe, niyo tugiye kongeramo. Ukuntu bisa neza cyane, ni umuhondo. Ya keke yacu iraba ari umuhondo mwiza cyane kandi itangiye ihumura neza cyane. Birimo birahumura cyane kubera ya zeste yacu tumaze gushyiramo. Bisa neza cyane, birasa neza rwose. Tugiye kongeramo ya mazi yacu angana na mililitiro 100, mililitiro 100. Tubivanzemo rwose, tuvange, tuvange, tuvange. Urabona bimeze neza. Dutegereje kuza gushyiramo ya farini yacu, ariko hagati aho ngaho twaba ducanye cuisine yacu kugira ngo ibe ishyuha. Noneho mu gihe tuza gushyiramo ya keke yacu, ize gusanga cuisine yacu ishyushye. Turayicana, dukoreshe umuriro. Burya iyo uteka keke hari imibare ukoresha. Turashyira kuri 250, ubushyuhe bugereranyije bwiza cyane. Kandi mwibutse ko iyi keke yacu turi buyiteke isaha yose iri mu ifuru. Kugira ngo ishye neza, ni nayo mpamvu twashyizemo umuriro mukeya. Turi kuvanga rero, noneho tugiye gukurikizaho noneho ya orange yacu nziza cyane ingana na mililitiro 95. Noneho dushyiremo, tuvange. Maze kuvangika rwose, tugiye kongeramo ifarini yacu gake gakeya, tuvanga gake gakeya, tuvanga. Umuhondo mwiza cyane. Twongeremo, twongera tuvange, ize kunoga neza, inoge neza. Hafi yacu imeze neza cyane, ni umuhondo, irimo irahumura rwose. Iyi ni keke ya orange, orange cake. Ni keke nziza cyane iba ihumura nk'uko nabikubwiye. Imaze kuvangika neza. Mu kanya rero tugiye kuyishyira ku ipanu yayo, uri buyibone mu kanya. Uyu munsi tugiye gukoresha iyi panu. Iyi panu ni nziza cyane. Ni ukuvuga ngo keke yacu iraza imeze nk'umutemeri cyangwa se uruziga, iforomye neza cyane. Njye nahisemo rero gukoresha iyi panu cyangwa se aka kantu, ariko nawe wakoresha ipanu ushaka iyo ari yo yose. Ushobora gukoresha ipanu ifukuye iyo ari yo yose, iyo waba ufite yose wayikoresha. Rero ukomeje gukurikira ko turi guteka iyi keke yacu, keke nziza, keke ihumura, keke rwose nziza cyane. Tugiye gufata iyi panu yacu, dusigeho ka beurre gakeya kugira ngo keke yacu itaza kuza gufata, keke yacu itaza kuza gufata ku ndiba rwose cyangwa se ngo ishirire. Iraba iforomye neza, uraza kubibona. Ndasigaho kano ka butter kacu. Iyi ni beurre cyangwa se ushobora no gukoresha amavuta ayo ari yo yose, ushobora no gukoresha aka margarine. Wowe icy'ingenzi ni ugushyiraho utuvuta hano kugira ngo mbese ya keke yacu itaza gufata mu gihe turimo kuyiteka, mu gihe turimo twayishyize mu ifuru. Shyizemo butter, maze kuyishyiramo rwose, hose hose nashyizemo. Dukurikizaho agafarini gakeya, agafarini gakeya kugira ngo mbese ya keke yacu ize kuvamo neza cyane rwose. Tugiye gutya, uzunguze agafarini gakeya. Impande zose. Twarangije, tugiye gushyiramo noneho ya keke yacu cyangwa se cya gifunyango cyacu muri ya panu. Zenguruke kugira ngo ijyemo neza, zenguruke n'uru ruhande. Keke yacu tumaze kuyishyiramo, urabona ukuntu imeze neza rwose hano. Ubu ngubu tugiye kuyiteka mu ifuru. Ndakwibutsa ko nakubwiye ngo turayiteka isaha ku rugero rwa 250 ku ifuru y'umuriro, kugira ngo igende ishya gahoro gahoro, isaha yose ishya gahoro gahoro kandi izamuke yegerane rwose, iraba imeze neza. Ifuru yacu yashyushye, imeze neza. Tugiye kuyishyiramo noneho tuyiteke isaha yose. 250 aba ari umuriro mukeya ugereranije, utuma ya keke ishya gahoro gahoro. Keke yacu rero imaze iminota 60 mu ifuru cyangwa se isaha. Tugiye kuyireba, tuyikuremo. Keke yacu yahiye rwose, imeze neza, irahumura cyane, irahumura pe, ni umuhondo, murabona ukuntu imeze. Iyi keke yacu rero, orange cake, ngira ngo murayibona, yahiye neza, irasa neza. Tugiye kuyishyira kuri aka kuma kugira ngo ihore, nimara guhora turaza kuyikura muri forme yayo, kuko ubu ngubu tubikoze igishyushye yacika, kuko iroroshye cyane, irimo iranahumura pe, irahumura rwose. Tugiye kwitegereza gatoya rero, tuze kuyikura hano kuri iyi panu yayo, tuyishyire ku kantu runaka, maze nizere ko wabibonye, nawe uzajya uyikora. Iroroshye, yego iragoye mu gupima, ariko nukurikira neza izo ngero uzakora keke yawe nziza iryoshye nk'uku nguku, keke orange. Iminota 30 irashize, keke yacu reka tuyihindure, tuyishyire ku kintu kugira ngo ivemo, kandi ya forme yacu yo ku ndiba hasi ize kuba igaragara mu gihe tugiye kuyitegura. Ivuyemo neza rwose. Ngiyi keke yacu nziza cyane. Muyitegereze, ni keke iroroshye, iranepa neza neza, wagira ngo ni matora. Ni keke irimo irahumura kubera za orange, kubera ya juice ya orange irimo. Ni nziza cyane, nawe ubwawe wayikora, ukayikorera aho mu rugo, ukayikorera abantu kandi bakishima, bakanezerwa. Ushobora kuyitegura gutya ku meza, ukayitegura gutya uko ushaka, cyangwa se ukayishyiraho agapawuda cyangwa se agafu k'isukari kakandi bita icing sugar, cyangwa se ukayidekora uko ushaka, ukayandikaho amazina ushaka, ubundi abantu bawe bakishima, bakanezerwa. Urakoze cyane rero gukurikira Master Chef John TV. Nawe ubutaha uzagaruke, tuzagutegura ikindi tuzateka cyiza kandi kizajya bigushimisha cyane. Nawe nta Kitumana John mwakurikiraga, wakurikiraga muri aka kanya. Nawe ubutaha nkuteye amatsiko, uzaze nkwereke ikindi tuzateka kandi kizagushimisha. Tuzaduteka ibintu biri spécial, ibiri special. Watanga commentaire aho hasi, ugakora subscribe kugira ngo buri muntu wese, inshuti yawe izagiza, maze imenye nayo guteka. Nawe ubutaha rero, bye bye.